Nongeye kubasuhuza mwebwe mudukurikiye hano kuri Baho Neza Iteka muri Isanga. Ngiye tugiye kuganira rero nk'uko mumaze kubimenyera, ni Nadege Kiberinka. Uyu munsi tugiye kurebera hamwe amahitamo icyo ari cyo. Tunarebe buryo ki ibintu byose bibaho mu buzima, ibyo dukora byose ari amahitamo yawe, ari amahitamo yanjye. Amahitamo meza rero yakugeza heza, ndetse n'amahitamo mabi yakugeza habi. Ubuzima bwacu bwuzuyemo amahitamo gusa. Ese wowe uri hehe uyu munsi? Aho uri ubu ngubu ni umusaruro w'amahitamo wagize ku buzima bwawe. Hari amahitamo atagira ingaruka ku buzima bwacu, ariko hari ayandi atuma tubaho ubuzima runaka. Ariko ku iherezo, ayo mahitamo yose ni yakugira umuntu uri we uyu munsi, hamwe n'ubuzima ubayemo. Niba utangiye gusobanukirwa n'ubushobozi ufite ku mahitamo yawe, ushobora guhindura ubuzima bwawe. Ubuzima bwawe bwuzuyemo amahitamo. Nkubwije ukuri ko byagutungura usubije ibitekerezo inyuma, ugatekereza ku mahitamo yose wagize uyu munsi. Nawe ubwawe ntiwabasha no kumenya umubare wayo. Nzi neza ko byagutungura ugerageje kureba uburyo amahitamo wagize ari yakugejeje aho uri uyu munsi. Hari uburyo bubiri budusobanurira neza ukuri kw'amahitamo dukora mu buzima. Icya mbere ni uko ibintu byinshi bitubaho mu buzima bwacu biba byatewe n'amahitamo twagize. Ushobora kuba warahisemo gukora siporo, ubungubu ukaba umeze neza. Ushobora kuba warahisemo inshuti nziza, ubungubu ukaba wishimye. Ushobora kuba warahisemo gukora ikibi, ubungubu ukaba uri kugirwaho n'ingaruka zacyo. Ikindi cya kabiri ni uko amahitamo ugira uyu munsi azagira icyo akora ku buzima bwawe. Akazi wanze kuva na kera ushobora guhitamo kugakora. Ya mafaranga baguhemba nayo ugahitamo wenda kuzayubakamo inzu. Ya nzu nayo ukazahitamo kuyibamo. Ukazayibamo ariko biturutse muri ya mahitamo wagize yo kwemera gukora ka kazi. Birashoboka ko twahitamo nabi, kandi ntabwo bidushimisha kubona nyuma y'uko twakoze amakosa. Icy'ingenzi mu buzima ni uguhitamo guhinduka. Ariko ikibazo mu buzima ni uko akenshi duhitamo kudahinduka. Ntitwumve ko ubuzima ari amahitamo, ko byose twabishatse byashoboka. Ese ni ukubera iki bitugora guhinduka ngo duhitemo ibinyuranye n'ibyo twari dusanzwe dukora? Hari impamvu ebyiri. Impamvu ya mbere rero ni uko mu buzima dukora ibyo twumva ko dushaka ko bidushimisha.
nk'urugero wenda dukomeza kwirira ibyo kurya bituma tutagira ubuzima bwiza, tutitaye ku mibiri yacu. Kurya ibyo dukunda twumva biduhaye amahoro, aho kugira ngo duhindure ibyo kurya bizatuma tugira ubuzima bwiza. Nubwo twanga amadeni, turemera tukayafata maze tukagura ibintu bituzanira umunezero ndetse n'ibyishimo, bigatuma twishima kuko aho kugira ngo tugire igitekerezo cyo gukora bije ngo twirinde amadeni. Ikindi cya kabiri, dushyira imbaraga nyinshi mu bidushimisha ku kanya. Dushaka kwishima ubu ngubu, tugashaka umunezero w'ako kanya, ariko nyamara kureba hafi bishobora gutuma tubabara igihe kirekire. Nk'urugero, ukagura inzu nini wumva ari izaguha ibyishimo, ariko nyamara ugasanga hari amafaranga menshi tugomba kwishyura buri kwezi ya kredi twafashe. Maze kubera amafaranga tugomba kwishyura buri kwezi, ugasanga tugomba gukora amasaha menshi na bya byishimo tukabibura, tugatangira kugurisha ya nzu kubera ko nta n'umwanya tugira wo kuyibamo. Amahitamo mabi uyabona iyo wongeye gutekereza mu rundi ruhande. Mbere yo kwirenganya kuko wahisemo nabi, biroroshye cyane kumenya impamvu ari mabi mu rundi ruhande. Muri uwo mwanya ufite ibyo ukeneye byose byagufasha gukora amahitamo meza. Birumvikana ko nyuma yo kugura ya nzu wabonye ko bitari bikwiriye. Nyuma yo kubibona ukabyitegereza, ufata umwanzuro utandukanye n'uwo wari warafashe. Ubuzima bwuzuyemo amahitamo, maze tukavana isomo mu byo tuba twakoze. Ukura witegereza amakosa yawe, ubona aho wakoze ibidakwiye, maze ukemeza ko utazongera gukora amakosa nk'ayo wakoze. Nanone ukwiye kumenya ko mu buzima nta gihoraho. Nubwo wiyemeje kutazongera gukora amakosa, ntibivuze ko nta yandi uzongera gukora koko. Kuko kubona intsinzi ntibizahoraho, ariko ushobora kongera amahirwe yo kubona intsinzi mu buzima. Mwakoze kubana natwe, ngiye mwarimu iri kumwe nawe ni Nadege Kiberinka. Ni ukuri Imana ibahe umugisha, kandi umuntu utarakora subscribe yayikora ndetse akanabisangiza n'abandi, nabo bakabasha kumenya ibyiza tuba twavugiye ahangaha. Mukomeze kugira ibihe byiza rero, turabakunda.